Umva ibintu bimbabaje man muri iki gitondo man. Urumva man, hari bwa busore man bwa hano i Kigali man, bwigize ubusungarere man, bwigize intakore, bwirirwa ngo buraterura man, bwarambabaje man. Ati bwambabaje gute man? Buriya bwogi man burimo burangiza man, bugasenya ingo z'abandi man, bwigize ubupfubuzi man. Njyewe sinzi man, turiya tunyana y'imbwa, ariko ubundi buriya tuba twarigize ibiki man, Ariko man, mwagiye mubambwirira man, mwa basore mwe, mwaretse ubugogi ahubwo mwana, mukareka gusenya ingo z'abandi man. Umupapa arabyuka yihiringa man, akajya gushaka man ibiceri man, kugira ngo umugore we man abeho neza. Aho mwambwa mwe, mwebwe mwirwangaho mwanitse ubutuza man, mwangiza mukinjira ingo z'abandi. Ariko man, abamama namwe rero mudafite ubwenge man, urumva ngo mutekereze neza man, murebe ukuntu abagabo banyu baba biyushye ibyuya, mwangiza man mugaha karibu mwana ubwo busore bw'ububwa gusa. Umva, njyewe reka mbabwire, RIB igomba kugira ikintu ibikoraho, urumva, kuko ubwo busore ntabwo, ubwo busore kabisa ibintu burimo burakora ntabwo ari byo, siko ko bimeze.